Mama Sava, ndazinduka. Bambabare bakunyegereze mu modoka, nkuha akanyoko nkaguye neza. Tureba gutya, nshaka kubivuga kuri live kuko ngiye narakuborotse. Siba inimero byawe, ndi kwiha amahoro, ariko ukijya kuri agacira birarura. Kanze mwibutse, nkwereke amavideo uri kuganira n'abakobwa bambaye abo ngabo bavuze ngo twateye inda. Mwumvishe record wakigoryiwe, bari kuvuga ukuntu wararanaga nabo, bafite amavideo yawe ubonye. Yarangiza atwereke sinkunda niba ari mukuru, ntabwo yajya kugusarira. Aravuga ngo Mpungu yaradusigaga Ndaje agasanga mbibumvishe. kunsi kuri ibyo gasozi. Ariko man, na depression mfite, chéri, nimba ari umuntu ubayeho neza nibyo. Nsinda wiki sindi iki si ngo mwakoresheje. Yararanye n'abarerezi. Mana, kuki kano kantu? Yasiga umukobwa n'umugabo mu rugo iwe. Umwana igicucu we, ngo ngende. Ndavuga ati nta kintu ushumika, chéri, tuzi uri mugufi, twarahuye, ntabwo aga yaguhengamira kandi arabona abakobwa Shumi. benshi bakina filime. Cira birarura hano, cira birarura. Yaje kugusarira, aravuga ngo Cira birarura, cira birarura. Cira birarura. Si ubwa mbere nje live, famille yacu murayibaze. Batandukana, urishima, ndavuga ati nta kintu cyanshimisha kuko ufite video ari gusomana na Marvin, yararanye n'abarerezi, yararanye n'abandi. Ndavuga se iyi nda niba ari Eje uratera inda ukaza kuyishyira ku mugabo wanjye, nimba kuko anatwite wowe urabizi, ubararana. Si hari n'ibintu rero tuba tuzi ko bitajya hanze, tukumva ko ari ibintu nyine bibera muri industry bizahaguma, ariko tuzi ubundi ubwenge buke wakoze. Mbigusubiriremo, ni ibyo gukora ikiganiro, nibwo bwenge. Ubundi nari nirindiriye ngo koze iki cyakorwa kuri siridi ejo bundi, ngo ngisa umugabo wanjye yanguriye kanze nyine. Ariko mana, si isaha uri kuvuga ngo wagangurira nkinga mu maso, urayambara se? Injiji gusa. Si isaha, si iyi, si iyi. Kirabirarura shumi, iyi ni gift y'umugabo. Wabuze icyo ukora. Aho ubundi umuntu w'umugabo nkawe ajya mu bujarwa gute? Cirabirarura chéri, cirabirarura kuri miki hano watoye hoya ndaku shamana yanjye. Umuziro ntiwamamaga. Dore isanga iyi wayibonye, wambara iyihe? No, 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 no. Kapiteni, kapiteni, cirabirarura wa gasore we, kataramenya gukaraba, kataramenya no kujya kwiyogoshesha, akagifite umusatsi. Oh, abantu tujyana amashanwa murabizi ko mu mutwe haba huzuyemo harya ni ariko ikibazo mukara ku mashuka ya bibiri bya bibiri yurara ku mashuka wemera uhebe, uracyabyuka mu mutwe huzuyemo ibintu by'amashuka. Nawe sirimu, ntuzi gusukisha umugore wawe. Umva kuri aga, ngewe nihuriye n'umwamarayika utazi kuvuga kuri aga. Mucire birarura, mucire birarura, mani umva, mujye n'imbaraga muba mwabuze n'ibyo kurya, mujye mutubwira tubahe, inzara irabishe. Wowe urimo uraza kwandagaza umuntu ku bintu mwapanze ahantu, mubera injiji ahantu regisi bagutaye mu gatego ukaba ikigoryi. Abagwaye ibyo bintu mwafatanyije, kuki batakubwiye ko ibintu byagiye hanze? Kuki ko batakubwiye ko ibyo bintu tubizi n'amarecord yabo tuyafite? Ubwo bari bari kwivugira ko bafite amavideo urarana n'uwo mwana, kuki batakurabuye ko nawe hariho abantu babera abagome? Ariko mana, ariko mana, ariko njyewe Miki rwose hano wakoze nabi, wakoze nabi, wakoze nabi, wakoze nabi, wakoze nabi, wakoze nabi pe. Uri ikigoryi pe. Njye nzi ko uri umuntu w'umugabo, ariko sinumva umuntu uri injajwa ngo ngo uje kwanika ngo umugabo mugenzi wawe ngo yateye inda, we kutayitera abo mwirirwa mutemana. None reka mbabwire akantu: Regisi nakora ubukwe uyu mwaka nk'uko yirirwa abyirata, Miki muzansabe icyo mushaka cyose, kuko manu uraba utabasha kwikuraho waneye ngo urakora ubukwe. Oya, arakabye maso. Njye nari narakuretse ukantuka nkakwihorera. Njyewe na man Dumba ajya koshya, Dumba ajya koshya, Dumba nta muntu n'umwe wajya yagirana ikibazo. Dumba ajya koshya, nta muntu n'umwe wajya yagirana ikibazo. Afite ukuntu abitwara, kuko nanjye ntacyo tuba dufitanye. Nese samvuga wa muhungu we watuje nimba warabuze icyo gukora. Ubukwe buvuye he? Nta muntu yasaza chérie yakoze iki? Wewe umugabo kutabahindurira intebe, mwagiye mumenya ubwenge. Njye ndi proud ya mama, ndamusura nkamuhahira ibintu byose. Ninde uzamutse ako se none ubwira ugiye he? Miki agiye kuryama. Shakira Regis yakabije we. Yego, ariko nyine jya kuryama. Yakabije biri imbere Imana ishobora byose, yakabije kandi namubwenda mukora live kugeza ejo bundi. Jya kuryama nyine, ibyo n'ikiganiro turabiganira. Yakabije. Ubu uretse nyine ubu ngubu ibindi uzabikoresha. Arifata akaza kubeshyera ubwanyu muzi ko mfite amarecord yanyu n'ibiki bimaranye iminsi narabihoreye, yarambuje kubishyira hanze. Yego, ariko jya kuryama. Sawa, kankubahe ngende, ariko kapite ndabizi hano mu gafeka ako ntabwo nagenda nakubwiye. Ejo ntituzabonana njye nawe, hazapfa umuntu njye.